Bro, noneho hano ni iwanjye. Nshaka hano twumvikane. Ugerageze kabisa. Iyo mwana wavuze ko igikenewe ari nyina w'umwana, so niba umwana namuzanye ngaho nawe kwibwirije. Uriya mwana ni uwandi hagati yanjye n'umusore. Hari ikintu ushaka kumbaza? Umwana n'uwande. Umwana n'uwa Jemsi. Nshobora gufata umwana wanjye nkigendera. Icyo wakeneye nakizanye. Mwana urumva uri sere cyangwa Mwana urwaye mu mutwe? N'amafaranga angana ate? Niki bagwaye ku buryo ufata wowe ukaza ugacabiranya abantu babiri gutya? Turahura umwana n'uwanjye kandi kanya n'uwa Jemsi. What the fuck is this? Ora. Yiza kuvuga ko umwana ari uwawe se? Bitarenze rimwe. None ari umwana n'uwandi. Girl. Abantu bari abakera abandi ni inyamaswa. Mama. Icyo nshaka n'umwana wanjye nta kindi nshaka, okay? Bro, ntago ari uwanjye simubaho. I swear. None se urumva byagenda gute? Nyina ni akaje akavuga ko umwana ari uwanjye, ari we warashaka nyina akaza kubivuga. Urumva byagenda gute? Ntabwo bishoboka. Ntabwo ndi umusiki. Nanjye ntabwo umungura mu biganza. Uramutwara ndi umupfu. Okay. Yeah. Gusa nana nzakwica. Shaka umwana wanjye mama. Ntabwo ari uwawe. Ntabwo uri bubone utwaye umwana wanjye bro. Umwana wanjye ni igendera, okay? Sintekereza ukuntu ka kazi yifata inda kiri ukwezi kumwe amezi angahe icyenda umwana akavuka amushyira ku bagabo bangahe. Mfite mu mutwe ameze hata. Ntabwo umutwara. Umwana aramuvunikiye. Man. Ntabwo nshaka guserera nawe imbere y'umwana wanjye, okay? Reka mfate umwana wanjye nigendere ibindi bijyana namusigare mu bibona, sibyo? I can't. Boss nshobora. Sure, this is my child, yeah?
Bro. Please. No, I just need my babe, okay? Ndashaka umwana wawe nkigendera, okay? Okay? No. Amaye nshaka ndashaka umwana wawe nkigendera. Nyina nguriya yaruciye. Urubanza ruciye. Nshaka n'umwana wawe nkigendera. Bro, feel me? Don't touch me, man. Don't touch me. Nakubashya ni wawe, don't touch me. Ye ntacyo mpfa nawe, icyo nshaka n'umwana wanjye igihe nkigendera. Bro, ntabwo ntekereza ko umukobwa ari muzima. Wifata akemeza ibintu, man. Ntabwo umutwara n'umwana, paka dupimishe DNA nge nawe. Ntabwo umutwara. Ujya uransiga ndi umurambo nyine. Bagufunge twese tumuhombe. Umusigari imfubyi. Sibyo? Gusa wowe. Nyuma y'ibi nzakwica. Bro, ntabwo bishoboka. Ntabwo twizera n'umukobwa. Nawe dukomeze twicane. DNA tupimisha ryayo. Mu gitondo igihe ushakira, yaba ejo mu gitondo ndahari. Mu gitondo wowe wigeze utwite umwana. Wowe niwe uzi se w'umwana. Ubu uzi se w'umwana n'umugore ninjye wamutwise amezi 9 ise nguyu hano wamuhaye umwana wakagenda ubundi washaka. Uramwanganira umwana utari wawe mu gihe. Muri aka kanya ufite umwana. Wowe urumva ukwiriye umwana. Wowe none wamutwise. Wowe ntiwatayemo inanga se ukagenda ubona. Dukomeze njye nawe tumarane. Hejuru umukobwa. Umarane se n'umuvandimwe wawe wundi. Bro. Umwana asigara ari imfubyi bagufunze nakwishe cyangwa nge bamfunze. Umwica sura unamushobora cyane. Okay. Try. Yagusigana ari umurambo agatwara umwana. Ariko ntawe ntiyaba ari muri isi. Ntabwo yaba hari hano hanze. Gusa nyuma y'ibi. Ibyo byuma se by'iki gihe urajyana mu byuma nyina ari hano. Sinzi n'ibyo burimo. Sambira za mu gitondo ndabamugezeho. Okay. After DNA, manege. Okay, ninsanga atari uwanjye nzamukorekera umujyane. Ari uwanjye sinzongera kukubona. Ariko nana. Nyuma y'ibi sinzongera guhuza amaso nawe. Uranyumva neza? Ninzira kugarura hano ntuzongere kuyibuka. Get out. Get out, bro. Nahamagara ubutabera. Aho uri wanjye. Sohoka hanze ugende. Ejo njye nawe duhure tujya gupimisha. Sohoka hanze. Coming for you, son. Are you crazy? Ntabwo uzakuntwara shimwe. Ninde? Ahuye iyo arimo arateka atajya yumva. Numva nakomanga ngiye kurukuraho. Nkurikire kuko mfite byinshi byo kubwira. Umbwira se iki? Nicara hano ndakunda kubona ukunda kwicara kuri ntebe. Wowe so wanyicaza ufite uburenganzira bwo kwicaza aho ushaka.
uburaje nta n'iminsi ngaho iranyuramo utanye kuri guhungabunga nka roho mbi ako mwabaye muti ubu ngubu reka nkubaze nturanicara ngo ushyire ubwenge ku gihe ntuzi igihugu gihetse ikindi cyangwa kirwana n'ikindi uratanye utangiye kuwayawaya mu muhanda nka wazanga nk'ubuvuye akuma mama wakubyaye ubundi sori ukubaze kurya ubundi kuki ibintu byose upanika nkwibarize rwose mubyeyi umwe panika siki ese ko ne wabyimbye amatama ntabwo uzi ibyambayeho ni filimi uvuye kurwana na ya ndaya buriya se yankoraho none uvuye he Jemsi yaje hano indi Jemsi wa mutipe nasigiye umwana twe bitwa Fazil nuko yantanditse niyo mpamvu ubona amatama yabyimbye gutya wakuza buya makofi amenitandika mama hadi machozi yani nimeshindwa kulia nimeshindwa kuongea yani nikahisi kama dunia inanizungukia vile yankubise inshyi z'amatama mu matwi numva njegeri ziraje Jesus Christ sinzi ukuntu uriya muhungu namukunze pe ntabwo yari ameze kuri yarite ariko nta hantu yakuvuriye mva habuze gatoya yankuruye muri iyi ntebe urumva ahantu hose uri muzima nta kibazo ufite ku buryo natanga amafaranga amatwi agiye gupfa ndumva amatwi atameze neza na n'ubu ngubu tempa yazimennye akuze urushyi rwe nubwo yantesheje umutwe bwose ariko nidahura nzamugurira fanta no gukubitwa babikenewe muri mwebwe ma wakubitwa n'undi ntabwo wakubitwa na Jemsi uzi ukuboko kwiwe napfaga iki umwana we agukubise arashaka umwana namubwiye ko nzahari ubu niho mvuye kwa Bruno hanyuma uramufata umujyana kwa Bruno niba ari Bruno uramushoti turagiye kwa Bruno ubizi neza ko Bruno ari se w'umwana ufashe ngo niba ari iby'amaraso niba ari inde nawe uramujyanye muhurireho mwese ntamujyana ariko uzi ko yari kumbagira hano hanyuma byarangiye bite umwana ari he nta hantu namwe nashaka kumujyana nyine umwana rero kuva kumva ko abashore ugiye kureba umwana no umwana kuje ntawe ufite ukundi ma wagiye ureka nkakubwira story zikarangira uvuze ngo bagukubise ugiye kuzana umwana nyine yankubise nyine umwana ari no so urumva Bruno we yamurekaga muhereza umwana gutya gusa kiorera tu anampa mtoto ili weje hanyuma we ko ari nyina uwo mwana abo bagabo bakaba nta mugabo twete akaba nta mugabo byara ukaba wageze aho umwana ari ukugarutse ntawe ufite ndamubwire nari ndi hagati y'intare ebyiri nta kintu nari gukorana n'ikintu nari kuvuga ngiye cyo namubwiye wageze hose na Bruno aragukubita ntabwo yari kunkora ndi kumwe na Jemsi nubwo bwose atankunda ariko rero ntabwo yari kumubita imbere ya Jemsi yamwica sumuzi icyabaye ni iki ngiki Jemsi arashaka umwana Bruno arashaka umwana ubwo rero icyo bumvikanyeho nuko bagomba kujya gukora DNA ndumva neza ise w'umwana akaboneka akaba ari utwara umwana hanyuma ubwo umwana hagati hasigaye ari kwa Bruno ari kuri wundi ari kwa Bruno so twamusanze se cyo kuri Imana idufashe wenda uramukogaze kumwiba mbega umwana we sikora umwana mbona sigaye mufata nka korota mbese dukeneye nuko Shade yakora vuba mbega umwana ngo arahanganirwa